Data we ntereye umusozi we mana ishimwe kihari we bambwiye ko azaza wenda ruhuka ntereye umusozi wenda ruha bambwiye ko azaza wenda ruhuka aye ntereye umusozi wenda ruha bambwiye ko azaza wenda ruhuka Nereye umusozi wenda ruha bambwiye ko azaza wenda mushumba we nereye umusozi wenda ruha bambwiye ko azaza wenda ruha umwana wundi agira gute abishya inkondo ariko we ku rwego rwawe ubuze uko watoje umwana abantu bo hanze babona imana itaratureze nkuko yagombaga kuturera niyo aba ntago ari abana b'imana bitewe n'uburyo batuma ariko imana iyo iturebye ubona turi abana bayo muvuge ngamena nshaka kuvuga icya gatatu ngasoza ndashaka kuvuga ku birego biba hagati y'abana n'abana abana bava indi imwe bahorana ibirego ku babyeyi bambwiye ko azaza wenda ruhuka yohereye umusozi wenda ruha bambwiye ko azaza wenda ruhuka yohereye umusozi wenda ruha bambwiye ko azaza wenda ruhuka yohereye umusozi wenda ruha bambwiye ko azaza wenda ruhuka yohereye umusozi wenda ruha bambwiye ko azaza wenda ruhuka data we ntereye umusozi mana ishimwe kihari we bambwiye ko azaza wenda ruhuka ntereye umusozi wenda ruha bambwiye ko azaza wenda ruhuka aye ntereye umusozi wenda ruha bambwiye ko azaza wenda ruhuka ntereye umusozi wenda ruha bambwiye ko azaza wenda mushumba we ntereye umusozi wenda ruha bambwiye ko azaza wenda ruhuka mani ishimwe mani ishimwe umusozi witwa Golgota kera hariho urugomero reka
imana yaduhaye inzira yatubereye magare we n'amafarashi uwiteka imana manishimwe japoka watubereye amagare n'amafarashi Amen. Manishimwe reka mbagire bene data haturi ni kuruta hari cyutare rwagiye rusobanura muri bibilia ndibuka igihe kimwe Abraham yigeze abwira Imana ngo ndashaka kukubona Mana nyereka imigambi yawe yose mu gitabo cyo kuba ibice 33 Imana iramubwira ngo kuko wangiriye umugisha Hallelujah! I want you to be a woman. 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 I want you to be a None natwe twageze ku rutare musonera za muri kwasi twita dusonga ayiwe shimwe ayi data shimiwe dimala nishimwe mwe fayombe ne manota yasika je tutara bilifu mane kanise bari mu butare baje ne wa ne ko dasara bini wa yasika turi mu njoro rya wele jo kita umujusiri komeze dusenga imana yacu mwebwe abakunda gusenga mwebwe abakunda kuba imbere y'Imana turabizi neza yuko gusenga naho kutagaragaza umubyizi wako kanya ariko hirya yaho bikorewe bigira umusaruro twagiye tubona Imana yagiye ibana n'abantu bayo yabanye natwe turi mu butayu ikabana natwe turi mu mazi ikabana natwe turi muri mera neza iyabanye natwe mu rugano rwa Nyabarongo ikabana natwe mu bitare bya mashiga ikabana natwe ku ijuru rya Kamonyi iyatuvuzeho turi mu marembo y'ijuru tukamanuka muri nyina warwo tukazamuka ku ikokobe banguka ngo utabare ikavuga abayisenge mu baburu gukiza ababanye nayo twakomeje kuba kugira neza ku Imana yacu ndagiye ngo munyemerere twakire twakire Pastor Wachu, Theogeni, Amen. Ndigufashwa n'amagambo menshi ariko hari ijambo nshaka kuvuga umwuka mpaye kuvuga muri uyu mwanya. Ijambo Yohana yavuze ngo bakundwa ubu turi abana b'Imana. Ayiwe data we. Nibyo gusa. Ariko njye ngo ariko uko tuzasa. Ntabwo kurerekana. Ariko icyo tuzi. Imana ishimwe.
ndashidikanyaho nuko niyerekanwa tuzagira tuzasana ndashaka kuvuga amagambo atatu ku mwana ndagiranya ku mwana wo mu buzima busanzwe umwana akabone nubwo afite ibyondo bingana gute uri se wowe wambaye kositimu uramuhobera bigakunda uko ni kabana b'Imana dusanga Imana na bya byondo ikazi kadusuhuza kubera ko izahantu iribuze kudukarabiriza cyo ni cyambere kindi cyakabiri ndashaka kuvuga ku burere bw'umubyeyi n'umwana nta mubyeyi n'umwe wo hanze wabona ko urerera neza abona kabana badafite uburere ko umunyarwanda bavuze ngo umwana wundi agira gute abishya inkondo ariko yo ku rwego rwawe ubuze uko watoje umwana abantu bo hanze babona Imana itaratureze nkuko yagombaga kuturera niyo mpamvu bavuga ngo aba ntago ari abana b'Imana bitewe n'uburyo batuba ariko Imana iyiturebe ubona turi abana bayo muvuge ngo amen nshaka kuvuga cya gatatu ngasoza ndashaka kuvuga ku birego biba hagati y'abana n'abana abana bava indi imwe bahorana ibirego ku babyeyi umwe akajyana ikirego undi akajyana ikintu ariko umubyeyi ufite uburyo abatwara natwe ubwacu dufite ibirego abana b'Imana bafite ibirego bijyanwa n'abantu bo hanze ndetse n'abo tuva indi imwe bakajyana ibirego ku Mana ariko uwo ni umubyeyi afite uburyo atwakiramo yakira bya birego hari umuntu uri kubwira mbaza Salomo yavuze ngo yemwe abakobwa b'i Yerusalemu mwe kundeba nabi ngo ni uko nirabura nabitewe n'izuba ryambawe ariko hari igihe muzamenya uwo ndi we haleluya barakwiyambura ubushwambagana ubu turi abana b'Imana reka mbabwire ubu nge ni umuhungu wazabona Rusiyani namukanda nk'ibifana nta kintu na kimwe wakora nta kintu na kimwe wakora ngo ukureho ngo mama ukimwigishe yibagirwe ko ndi umwana kuko yarantwise amezi icyenda arambyara aranyikira ndamunyarira ndamwe bya bindi byose abana bakora nta kintu na kimwe wakora yego ngo bikureho ko mama yanyita umwana we nta kintu na kimwe wakora ngo kikureho ko Kristo yakubagira ko turi abana be yavuye mu ijuru asiga icyubahiro baramucunaguza ajya ku musaraba ava amaraso avanze n'amazi kugira ngo atubyare tubyarwa n'amaraso n'ijambo ry'Imana nta kintu na kimwe wakora ibirego bazabijyana ibirego bazamugeraho ariko nta kintu na kimwe wakora turi abana b'Imana reka mbabwire ikintu gikomeye abantu bashobora kubona turi muri uru rutare turimo duseba ngo bariya ntago ari abantu b'Imana yaba bari abana b'Imana ntabwo baba bakoze biriya ariko turango dutangariza abantu bose bakumva ko turi abana b'Imana ikitarakorwa ni ukwiyambura ubu bushwambagara ikitarakorwa haleluya ni ukwiyambura ubu bushwambagara ariko mu mutima mose urabizi kuri umwana w'iki w'Imana umushumba urabyumva mu mutima kuri umwana w'iki iyo umwana agenda arabitegera iyo ari umwana wo kwa runa umwana wo kwa runa karagenda nawe ukabona kari wo kwa runa kari wo kwa runa nene ibaze data wese imana ishimwe tugenda mu ijambo rw'amakurira naho kwa rabi kwa rero umuntu nisho ariko bwa kimuntu imana ishimwe ubwo twasenze ubwo ni ubwo tujye ngo turi abana b'iki b'Imana reka tujye ko bazajyana ibirego ariko ngo ari kuko tuzasa uko tuzasa bakuba erega musonera bakubona rwo bashwambagara bakabyitiranya kuri umwana w'Imana bakubona ugenda bati uyu ntago ari umwana w'Imana ariko mu mutima ndetse niyakubyarishije umwuka n'ijambo mwese murabizira ko muri abana b'iki b'Imana reka twakire umushiki wacu nawe akomeze abana b'iki b'Imana haleluya kuba tuzasa ntago kukwereka ariko icyo tuzi ni uko umwami wacu niyerekanwa nawe ko ariko tuzasa amina haleluya ntago njya kureba mwene data ntagakora sigari mu kumufasha akavuga ngo uyu mubiri nambaye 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 si wanzambaranye si wanzambaranye yewe zamarungu zabwaye uyu mubiri wa mungana w'umwene data yatubwiye ngo uyu munsi wagendera mu muhanda bakamenya ko ndi uwo kwa Gahamanyi bakamenya ko ndi uwo kwa Sipiriyani haleluya ariko natwe data twese wo mu ijuru Imana itarabanura ku butoni Imana igera kwa kanaka nayo ikamubwira ngo naze mu bana bayo uko izasa
niko natwe tuzaza amen hari amagambo y'Imana arimo kumfasha avuga yo muri Yesaya 12:24 haratubwira ngo uwiteka Imana nyine ingabo yari irahiye uko yabigambire niko azabikora ngo nuko yabitekereje niko bizasohora Imana ishimwe amen uwiteka nyine ingabo yari irahiye uko yabigambire niko azabikora nuko yabitekereje niko bizasohora tuvuge twese ngo amen amen Mani, I get a farm catch. Mukamenya ko yasagira neza ngo ni mu mwegeye ngo ni we buye ngo buye n'abandi n'abandi kumana yaratoranije imana ishi imana mu cyaha gutse amen ni mu mwegeye rero nimba mwarasogongeye mukamenya icyo mwasogongeye cyari cyo mukamenya icyo mwaje gukora hano mu mutima wanyu mwumva ko mwasogongeye Kristo ni mu mwegeye ni we buye ryanzwe nawe basa kumana yaratoranije imana ishi imana ishimwe imana Ijambo riravuga ngo uko umwami Imana izantabara nicyo gituma ntamwata ngo nicyo gituma nkomera mu maso yanjye hakamera nk'urutare gukomera mu maso ni igisobanuro kirekire ni ukuvuga ibyo ureba byose biguteye ubwoba Imana iguha gukomera kuko ni igihome kidukingiye ngo nicyo gituma nkomera mu maso yanjye hakamera nk'urutare nta mubisha uzaguturuka iruhande uri kumwe n'Imana yawe Imana yo izakureberera aho utabasha kureba Imana izakuramira aho ugiye kugwa Imana izagukorera ibikomeye abana b'abantu batabasha kugukorera haleluya natwe twese ko turi hano tujye dufite ubuhamya bugiye butandukanye ariko dufite ijambo dushingiraho bituma dukomera muri twebwe tukavuga ngo hari iki Imana yavuze ku buzima bwacu twese nubwo turi hano duhetse nza y'Imana duhetse nza y'Imana Nzakugirira neza nzaguhura urubyaro nzakurinda nzakubakira nzakwandika nzakugira umushumba ubuzima ni nza ubuzima ni nza haleluya Imana ishimwe fondasiyo ni nza ntugire ubwoba wowe wicaye hano twese duhetse nza Imana duhetse ibanga irimo nza Imana ntugire ikibazo Imana waje gushaka uyu munsi turatahana Oh hallelujah! Amina! Oh hallelujah! Hallelujah! Imbaraga z'Imana ziba mu bantu bayo. Iyo twasenze turi mu butayu. Iyo twasenze turi mu mazi. Iyo twahamagaye turi mu buvumo. Iyumvisha isengesho ryacu. Turi mera neza. Tumanuka mu marembo y'ijuru. Duca muri nyina warwo. Iyo twumvisha mu rutare rw'amashiga. Muri bitanu by'amashiga. Ikatwumva ku ijuru rya kamanye. Iyo turebeye ishumba. Hejuru y'amazi turi mu rutare n'Imana ikora imirimo yishyura amadeni ikora imirimo ikomeye iyo tokara mbola surima nini sore bose mwereke tayasika je kotra emanda tayasiri bifo lala seto emanda nimwumva uko Imana ivugiye muri uru rutare iravuze ngo niyireba ikamenya niyo yitegereza igasobanukirwa irambwiye ngo nimutuze imitima kuko ishobora byose Imana yo gukora ibyabananiye kugira ngo ibashyikirize amahoro mu mitima kandi baremere ishimwe abantu babasuzuguriye nibahere icyubahiro abantu babatereye nibatoraguriye aho babaye nibakundiye irambwiye ngo nibatangarize inkuru ivuga ngo yitwa uwiteka ishobora byose nta kijya kinanira mu izina rya Yesu Kristo amen